Reka nongere mbasuzime bifurize gukomeza kugira ibi byiza aho muherere hose mu bice bijya bitandukanye by'igihugu. Mwebwe mwahisemo kubana natwe mu makuru n'ibiganiro tujyana tubagezaho kuri Sports and Art TV, tubagezaho byinshi bitandukanye by'umwihariko amakuru y'imikino abakomeje kugenda avugwa muri ekipe ya APR Football Club muri rusange. Aka kanya tugiye kugaruka n'umundi kuri transfer ziri kuvugwa muri no ekipe ndetse na update ku myitozo ikomeje kugenda ikorerwa hariya ishyorongi n'ubundi, ndetse tunarebera hamwe igihe abanyamahanga bahawe ikiruhuko bazagarukira, ndetse hari na bamwe bakomeje kugenda bakora imyitozo ku giti cyabo kugira ngo n'ubundi bazagaruke bari muri shape yuko bakitwara neza ijana ku ijana muri rusange. Turaganira kuri transfer yamaze kuba itangazwa, ndetse hano umukinnyi nawe ari interested cyangwa se arashaka kuza muri equipe APR Football Club. Ni umukinnyi ukomeye cyane muri East Africa, nayo babwiye muri East Africa azaturukamo umukinnyi abazereka ibyo bintu byo narayo babwiye, akaba ariyo tugiye kuba tugarukaho rero. Ndetse nkanakubwira nuko imyitozo yahagaze, ndetse nige aba banyamahanga bandi biri guteganyirizwa ko bazagarukira mu myitozo, ndetse bazakagaruka n'i Kigali bakitegurana n'abandi kurebera hamwe uburyo bakerekeza Zanzibar muri Mapinduzi Cup. Nitwa Janvier Mukama, turi itariki zigera kuri 2022 z'ukwezi kwa 12, turimo turasoza umwaka, ariko tugomba gusoza umwaka tujye tubageza amakuru y'imikino atandukanye ndetse na byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa. Ubwo rero turi gusoza umwaka mu makuru menshi atandukanye muri update nyinshi zitandukanye birumvikana. Ubwo icyo musaba no gukora subscribe kugira ngo ku kwezi tugusoze, ndetse na amabombe ari kugenda turagurika rwose nayo duturika nayo, ndetse tunamenye byinshi babigezweho. Ubwo icyo usabwa wacyumvishe nta kindi ni subscribe kuri Sports and Art TV ukagenda wibonera byinshi bishya biba bigezweho gatanu kuri gatanu, ndetse no munsi ku munsi muri rusange. Nyemerera dite twinjira mu makuru yacu ku buryo burambuye twerekeza mu bijyanye duhere ku bijyanye n'imyitozo birumvikana. Ni ekipe APR Football Club yasubukuye imyitozo kwa kabiri w'iki cyumweru turimo turasoza, ubwo bari bamaze icyumweru mu karuko kari katanzwe n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club. Imyitozo rero irakomeje ishyorongi kuri stade Ikirenga iri gukorwa n'abakinnyi bose, uretse Prince Buregyangira ngo wagize akabazo k'imvune, niba ndaza kureba neza niba yarakize, yaragize ikibazo k'imvune rwose umutsi wo mwita ko ari wagize ikibazo, mwarabibonye asohoka mu kibuga ku mukino wa APR yatsinzamo Amagaju ibitego bitatu kuri kimwe. Ubwo rero abandi bakinnyi bose bari bafite ibibazo by'imvunetsi Rishadi ubwo ni niyo mugabo Claude na Ramadan bose bari gukora imyitozo gatanu kuri gatanu, na Dani Ndikumana nawe arahari mu bari gukora imyitozo kugeza kuri no munota, akaba ari imyitozo iri gukoreshwa na Adel Zarano umutoza ushinzwe kongerera ingufu abakinnyi ba ekipe ya APR Football Club, ndetse na Nkunzi ngo na n'uyu mugabo Alex, ndetse na Nizeyimana na Emeda Desire Ndanda birumvikana, akaba nawe ari umwe mu bari gukoresha imyitozo. Imyitozo ya APR Football Club ikaba nanone iri kugaragaramo abakinnyi bashya babiri aribo Eric Ategeya, uyu nguyu akaba yarakuriye muri yarakuriye mu ntare akaza guca muri Pro Line akaza kugaruka mu ntare bikarangira yerekeje muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Uyu nguyu rero Eric Ategeya ni umwe mu basore bashya bari gukora imyitozo bamaze ko bajoininga ekipe ya APR Football Club, ibyo twabigarutseho ndetse nanakubwira byinshi bitandukanye kuri aba bakinnyi. Ndetse na Mbonye Umwami Taiba watijwe muri Marine bikarangira agaruye kugira ngo aze gufatanya na Victor Ambaoma Chukwuemeka, akaba ari amwe mu makuru ahari, ndetse hari biteganyijwe ko aza kubigaruka mu kiganiro gitaha. Biteganyijwe ko hari abakinnyi bagomba gusohoka muri ekipe ya APR Football Club umwaka utaha. Ibyo byose rero tuza kuba tugarukaho rero, icyo musabwa ni ukuba muri kubyumva neza. Rero akaba ari uko nguko imyitozo imeze ndetse n'imyiteguro kurekeza muri Mapinduzi Cup, aho umukino wa mbere ekipe ya APR Football Club igomba kukina ku munsi wo ku itariki ya mbere birumvikana ni kuri Bonane, ngira ngo nibwo bagomba gukina umunsi wa mbere. Kandebe igo nibyo umunsi wa mbere APR izawukina kwisa ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2024 izaba ikene ekipe ya Singida Fountain Gates, akaba izongera gukina ku itariki eshatu z'ukwa mbere ikina na ekipe ya Jamhuri yo muri Zanzibar, mu gihe ku itariki eshanu z'ukwa mbere hari match karundura match injyana muntu ekipe ya APR Football Club izaba ikina na ekipe ya Simba Sports Club riri rushanwa rya Mapinduzi Cup. Birumvikana ama ekipe yombi azaba ari gukina, ndetse n'ibintu bizaba ari uburyohe gatanu kuri gatanu. Ubwo nuko bimeze imyiteguro nuko imeze n'ibi
n'ibindi nuko bimeze amakuru ari kuvugwa mindani nayo ngaye mu bijyanye n'imyiteguro y'irushanwa rya Mapinduzi Cup ahubwo transfer izirimo zirivugwa nizihe Turi mu bantu ba mbere batangaje ibivugwa ko uritwa Aubrier Chirinda umunyazimbabwe ari umwe wakinnyi bashobora kujyanwa muri Mapinduzi Cup bagakora test bakareba ko niba ari kuri standard yuko APR Football Club yamusinyisha ariko nanone ikintu mugomba kumenya mbere yuko njya ku izina ry'undi mukinnyi ukomeye cyane uri kuvugwa muri equipe APR Football Club ni uwitwa ni APR Football Club izaba igifite umwanya irabajyana kuko kwandikisha abakinnyi bizatangira ku itariki 26 ni ku munsi wo kuwa kabiri nibwo kwandikisha abakinnyi bashya ku makipe asigajemo imyanya muri squad yabo na cyane ko APR asigajemo imyanya 3-2 yamaze kubona banyirayo ubwo ari abakinnyi n'umundi izagura igihe cyo tuzabona bayakoresheje test batari kuri ya standard kuko nanone Mapinduzi Cup izarangira ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere kandi hari biranashoboka ko APR itarinda igezeho cyangwa se isoze irushanwa ibyo byose ni ibishoboka so Ikintu gihari rero kimeze gutya. APR Football Club iri kuvuga iti katubajyane tubapimire muri Mapinduzi Cup ubundi tuzava twamaze kubana kuko niba babakinnyi bari kuri standard dushaka umukinnyi muri rutangi ugomba kuza muri equipe APR Football Club by'umwari ku munyamahanga. Ariko igihe cyose bazabona ibyo ngibyo wamukinnyi ubwo ndavuga ko bakinnyi bameze nka ba Aubrier Chirinda igihe cyose utazamacinga na standard equipe APR Football Club ishaka icyo gihe nago bazagusinyisha kuko bazagenda bagiye gukora test ubwo rero abantu babyumve neza ni abakinnyi bagomba kujya gukora test muri Mapinduzi Cup bajyanwe na equipe ya APR Football Club so kino gihe no kwitegura mukitegura kwakira imyoto n'imiriro ko nawo bonde ibintu bigomba kuba uburyo rero indi transfer twasha ukomozaho ni transfer y'umugabo witwa Saido Ntibazonkiza Saido Ntibazonkiza no mukinkinye equipe ya Simba Sports Club yamba numero 10 muri equipe muri Tanzania akaba ari umwe mu bakinnyi bakomoka mu gihugu cy'u Burundi bafite ni na kapiteni y'equipe y'igihugu cy'u Burundi kugeza kuri uyu munota Saido Ntibazonkiza rero nawe ari umwe n'umwe mu bakinnyi bari kuvugwa muri equipe ya APR Football Club nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu ndetse nawe bwe atangaza ko ari interested kuza muri equipe ya APR Football Club ndetse anyirwe birumvikana nawe n'umwe wakinnyi bashaka kuza muri equipe ya APR Football Club ariko amakuru yarajya cyahari ni menshi n'abakinnyi benshi bashobora guturuka muri Tanzania bakaza muri equipe ya APR Football Club barimo n'ushobora gutungurana ariko bya ntago nta kintu gifatika kibirimo ni ibiri kuvugwa no munini za speculation z'abantu n'ubundi umuntu azajya byuka akavuga ati kintu kimeze gutya ni byavugwaga ko na APR n'ubundi yazana Kratos Trotter Chama ariko Chama bakamuvuga bikavugwa nyuma yuko na Simba ubwayo imufatiye ibihano byuko atitwaye neza bakavuga bati rero APR yazana Chama ubwo rero ikintu cyari ngiye n'amakuru mfite Chama yarahanwe ahana ibihano abifatirwa na equipe ya Simba Sports Club we n'uwitwa Nasir Kapama bafatiwe ibihano birumvikana ngo bari gukora imyitozo muri equipe ya Simba Sports Club bere barana available so kuvuga ngo Kratos Trotter Chama yaza muri equipe ya APR nta wamenya birashoboka ko yaza ariko akakanya ni ibintu bikiri quite ni ibintu bigituje ni ibintu utamenya ngo direction yabyo ni iyihe muri rusange rero niyo mpamvu ubawumva ndi kuvuga ni ibintu biba bisa n'ibigoranye kumva ngo Kratos Trotter Chama muwamba wa rusaka yaza muri equipe ya APR Football Club gusa wabihari neza ndetse amakuru hari akavuga ko we ari interested cyane kuba yaza muri equipe ya APR Football Club n'uwitwa Saido Ntibazonkiza uyu musaza w'imyaka 38 rwose ari muri equipe ya Simba Sports Club umushinga ntahe biri kuvuga ko yaza muri equipe ya APR Football Club nta gihindutse ubwo n'ugutegeka tukareba mu minsi nk'ibiri iri imbere kuko niba uko bivugwa ko idiri ishobora kuba yarangiye niba izaba yarangiye mbibutse ko iki ngiki kitari ikintu kiri confirmed ni ibintu bitari ni ibintu ntahita nkubwira ngo ndabikomfurimye ni ibintu bikiri kuvugwa so ndakubwira ni wowe igihari nuko biri kuba ko nawe ashaka kuza so tugomba gutegereza tukareba ibyo ari byo niba koko uyu mukinnyi Saido Ntibazonkiza azaza muri equipe ya APR Football Club nyamukanagira mu kibuga kikasa imitoto komeza ugubwe neza ugira ibihe byiza dure mandi bakuru yacu atankoreza budget kuri Chris Kalisa Milton ndetse n'abandi bakinnyi batandukanye